Ngwino nkushyire siko rwose arebe ibyo ari byo nawe rwose pe. Jya hano rwose, komera muzehe. Komera kuba nko. Amakuru Yewe gazito we. Data, uri kuba nko amakuru yawe. Rwose uyu mwana wawe arandembeje, nawe urabyibonera. Njyewe ntabwo nzaguma kurira dara ku mwana we, njyewe ntabwo ndabyemera rwose. Reba ibi, warebye ibi, ntabwo nakubijya kabiri. Reba rwose, reba wanga warabyaye waruhiye ubusa. Reba, fata ibi ibyawe, dore umwana wawe, fata umutungo wawe rwose. Ibi ni ibiki? Fata. Twese turimo se? Reba ibyankoreye. Ba nicare hano. Nicare hano. Wareba ko nta soni, rebera, reba rwose. Ese rukuba nkoko iwangije kwenda? Nje kwenda iki? Iki ntabwo ari ikiraro cyawe wabyaye. Ibijumba byanjye yabimaze, ntabwo ureba se? Ibihe bijumba? Ibi ntabwo ureba se? Simbimufatanye. Umwana wanjye kayi igishogoro n'ibijumba akaryama se yaje kwiba iwawe. Wa mwana urabye kwata gusana mu wanjye. Ngera foto wanyine igishoro, ndabyemera n'ibyo si bambeshe, wanyine igishoro. Aka ni akasamutwe. None nakwereje kujya kwiba ibijumba se? Wanyine igishoro njye kuranguza, sibyo? Nari ngiye kwiba ngo ndiye kuranguza, dore n'umuhoro nari ngiye gutema agatoki rukesa mbona. Ubwo hari icyo urenzaho, anzura ibintu cyangwa se bijye mu karubanda. None rukuba nkoko ushaka kunkorera iki? Ndagira ngo sibyo, ubwashize umwana wanjye, sibyo, umwana wanjye yakwibye igihaza, sibyo? Si wambwiye ngo tumwice? Uyu nawe rero. Ariko se rukuba nkoko, reka nkubwire, urashaje nanjye ndashaje koko. Umwana koko tuze bino bijumba koko ngo yaje kwiga iwawe. None uwanjye ko yakwibye igihaza, niwe wavuze ngo tumwice se, ko ari uko nagize Imana nkamuhungisha? Ubundi ndamutse avuze ngo uyu mwana tumwice, ntabwo twamwica? Nigeze nkurihisha? Niwandisha, ariko ibyo yarunkoreye yari amabara, nuko umwana wanjye yabimeze agatuza. Niko ngaho rero katukemure nk'abantu bahagaze, twese dusheshe akanguhe. Turakuze twese ngaho. Katujya inama nk'arya imbuto. Kimwe cya kabiri cy'umutungo wawe ndayishaka iwanjye. Yewe data we. Birashoboka, ntibishoboka? Ndakubwiza ukuri ko nta sambu na nyine njye naguha, kuko uyu mwana wanjye ngo yakwibye. Ewe data we, nta n'isambu yanjye waje niragira iwanjye ngo nyiguhe niyo Hey. ugeze ku karere. Hey, Yewe data. ubwo nta kintu umpa? Njye nitwa bijya wiziritse, nta kintu njye rwose naguha. None uyu mwana ntabwo ari uwawe? Ntabwo ari uwanjye. Ntabwo ari ku cyiciro cyawe? Mu irangamimerere ntabwo ari mu mujyane kuri polisi cyangwa mu mujyane ahantu mushaka. Ntabwo mbyemera. Ngewe ndaje ngo tujye inama, nimba ari igice cye kitarasuma uyu mwana we, njye nongeye kumusangamo nahita mutsindamo. Nawe data, reka njye nkubwire, ubyara biravuna no gutera inanga biravuna, wibeshye ukankura ku mwana. None ubwo biragenda gute ku bijumba byanjye noneho? Ibyo ngibyo murabyicyo, ujye kubwira abayobozi baze hano. Ariko mva nkubwire, sibyo? Ngaho noneho katubyihore, munyihere ibijumba byanjye nigendere, azagwa ahandi. Ibi bijumba se kuko ni ibyawe? Ni ibyanjye muri. Oya, nanjye inzara yarateye, reka bijye hano. Ehe, neza se murabinyimye? Yewe data, reka njye nkubwire, Eh. saa izi ngizi umwana wanjye ibyo akora ngenda ndamushyigikiye, ajya agenda yibanzanire. Ahubwo wowe waje hano ntabwo uri bugende amahoro. Eh, ugize uti? Yewe data, wicara tuganire ariko. Wicara. Icara bavuze ngo wicara. Ndakwemera. Aho Ndakwemera rukuba nkoko. Aho bumva gahunda ihari. Waje iwanyu ninagira, waje ngo waje gukuba nkoko, we wakwise inkoko yarasize. Mureke babwire rero, ahubwo yemwa na cya kivi cyasigaye, zana isuka tujyane igikuru na cya gitoki. Oya, haba turagukubita. Tutari gushaka. Turagukubita, turakwica. Ure waje iwanjye ngo uzane umwana ngo yakwibye ibijumba, uyu nguyu niwe njye nohereza ngo ajye aza kwiba azane iwanjye. Ahubwo turakwicira. Ubwo bivuze ngo narwo mundekura se? Ehe.